The Ramjaane Show on Lemigo TV. Ndi kumwe n'abana hano, murabizi ko special vacances ruyanganira n'abana cyane cyane bajya gusura ku ishuri, kandi Ramjaane Show ikunda abana cyane cyane. Wowe witwa nde? Gasaro Divine. Gasaro Divine. Izo lunettes wambaye ni iz'igifu, ni iz'inzara, ni iz'amaso? Ni iz'amaso. Iz'amaso. Kuramo kugira bakurebe neza. Wow, uziko ari Divine. Divine, ujya ureba The Ramjaane Show? Njyewe uranzi se? Oya, ariko ugomba kuvuga, ntuvuge ngo uranzi. Nitwa nde? Ramjaane. Hmm? Aha, okay, nkora hehe? Kuri Lemigo TV. Okay. Ah, ujya ureba ikiganiro? Niki cyagushimisha mu kiganiro? Nuko Mukamana Beyonce yateye Clapton indobo. Indobo yayimuteye gute? Gerageza ubyigane turebe. Yari ari gutelefona. Bo wowe uraza kuba Mukamana Beyonce, njye mbe Clapton. Aha. Hagarara hano. Telefone. Allo? Eh. Bite? Wambitse indobo. Uri. Okay. Ngasubiza abana bari kureba The Ramjaane Show. Wiga hehe? Niga ku Muhima. Ku Muhima. Basuhuze abantu bareba The Ramjaane Show muri kano kanya. Yawe. Hari indirimbo n'inguzi ya The Ramjaane Show. Uri uzi iyihe? Nyagasani. Ndirimbo aho twagiye. Nyagasani. Nyagasani. Ah, Nyagasani. Nyagasani, Nyagasani. I love you. Nyagasani wangize umusani, wankuye ku cyaha cy'ubusambanyi, kera nkibera kisanganye nakunda gucoma marijuwana, none nyiramujyane ninyweye icyayi cy'amajyane. Abadive. N'abanyagasani. Abagatulika. N'abanyagasani. Abarokore. N'abanyagasani. Abayisilamu. N'abanyagasani. Abacuraguzi. Wewe n'abanyagasani. Si ibiremwa by'Imana se? Oh, hoya hoya. Nyagasani ngenda umuzane. Urakoze cyane, God bless you, bye. Nyagasani, Nyagasani, Nyagasani. Nyagasani, Nyagasani, Nyagasani. Nyagasani wangize umusani, wankuye ku cyaha cy'ubusambanyi, kera nkibera kisanani nakunda gucoma marijuwana, none ngeramujyanye ninywera icyayi cy'amajyani. Aba abakigali sani, nanjye ndi umusani, umusani haramujani, wankuye kuri rukacarara, none nuri umubi. Sinyo gisabune ngo nisose nisige. Isabune. Aba vuye kure paka paka, bu turagushimira abadive. N'abanyagasani. Mutavuga cyane aho ndatangira. Abadive. N'abanyagasani. Abagatulika. N'abanyagasani. Abarokore. N'abanyagasani. Abayisilamu. N'abanyagasani. Abacuraguzi. Si ibiremwa by'Imana se? Si ibiremwa by'Imana? Ndabazi Gisa Lionel, nkaba ndi umunyagasani. Nitwa Sangwa Samantha Keza, nkaba ndi umunyagasani. Nitwa Sara Divine, nkaba ndi umunyagasani. Nitwa Rukundo Yves, nkaba ndi umunyagasani. Nitwa Irakoze Clovis, nkaba ndi umunyagasani. Nitwa Nshimiyimana Patrick, nkaba ndi umunyagasani. Nitwa Kirenga Jimmy, nkaba ndi umunyagasani. Nkaba nitwa Umuganwa Manzi Evan, nkaba ndi umunyagasani. Nkaba nitwa Dufitimana Denise, nkaba ndi umunyagasani. Okay, muri mwese hano umuntu ugiye kumbwira sketch yamushimishije. Okay, nanjye nitwa Ramjaane Joshua, nanjye nkaba ndi umunyagasani, wangize umusani wankuye. Niyo sketch yagushimishije? Shani ya Mukamana Beyonce. Hako Mukamana muzizi ikigo mukunda. Reba wowe pasiteri uriya. Manudi. Ah, Manudi. Enjika. Manudi. Araza urwaye, yaragusengeye. Cyagiye. Yaragusengeye. Ntabwo ari njye yasengeye, njye ndi Ramjaane, uriya ni Mukamana Beyonce. Ngo yarafite, yaratwite inda y'iki? Imana aragusengera ngo asengera y'ubunyonzi. Oya, asengera Mukamana Beyonce ngo azabyara kapiteni w'ikipe y'Amavubi. Manudi. Manudi. Ni iki we cyagushimishije? Urota inzozi mbi, utugabo twinshi turi kukwirukanka, noneho ikintu kigahita kiza kigahita kikubita hasi. None se mbwira, mbwira isomo wakuyemo ni irihe? Kutagira ubwoba. Oya, barakukuye. Isomo ni irihe wakuyemo muri ya sketch? Ni irihe? Ehe, iyo wakuyemo ni irihe? Wowe igomba kuzamura musenze. Muri abakristo mwese? Mwese murakijijwe neza, muri Kristo, nawe akaba muri mwebwe. Ngiye kuritera indirimbo, nimutayiririmba ndamenya ko mwese mutasenga, kandi yo mu rusengero, yo mu gitabo, izo mu gitabo murazizi? Turazizi. Umwami Yesu, Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye.